Uraho? Ya, amakuru? Amakuru? No kumobera se? Akanya ugiye i Kigali cana nakwanduza, dore ndi mu kazi, wari usaza Oya. mu Nta kazi. kibazo, nta kibazo. Reka nkubwire icyari kinzanye rero, Claude. Yego, mbwira. Kamariza arakuryarya se, uriya munyacyaro buriya. Uretse gato, ngagira ate? Arakuryarya. Kaho. Ubu ngo ngewe ntago wandeba uriya munyacyaro. Ubu ubona nari umukobwa mwiza? None se Kamariza niwe mubi? Kamariza ni umunyacyaro. Ni uko ari umunyacyaro. Ariko arakuryarya. None se kundyarya ubu bihurira hese no kuvuga ngo ubundi se wabikuye? Yewe, ninjye ugukunda, uriya Kamariza arakuryarya. Hasi. Ntabwo uri kubyumva. Niyo mpamvu uravuga ubu nicyo kikuzanye? Icyo kinzanye kukubwira yuko Kamariza akuryarya, yewe ninjye wo kuri njye ugukunda. Akabantu mwabaye mute? Kamariza ngararyarya ngo none abe nkunda izo muhera? Ni ukumva ndi kukubeshya? Ntabwo ari ukumbeshya gusa. Arakuryarya. Ahubwo kuko amatiku mugira, kuko wakuye. Ntabwo ari Ese Diane, amatiku, kamubaze. umenye yuko I Kigali ko bambwiye ko ari abantu b'abasirimu bameze neza, ibyo bintu kuko ibyo Yo, Ntabwo uri kwemera yuko akuryarya, nzakwiyerekera ukuri ko akuryarya. Ubwo ese ubundi ngaryarya ati ngaho inkuru neza da. Afite umutipe w'umukire bakundana. Ngo muki? Umutipe w'umukire bakundana. Kuva ryari ko Kamariza tuba turi kumwe buri gihe? Kuva Kamariza arankunda, agenda abizi, sibyo? Arakubeshya. None ushatse kuvuga yuko ngo njyewe mba hano muki ngo usubira ngo umukire, njye sinzakira? Ego, wanakira, ariko arakuryarya. Oya, ayo ni amagambo, ni amagambo, ntabwo nabyemera, wapi, ntandyarya. Yemere nyine ko akuryarya, ngewe ubitekerezeho. Oya. Wenda gukunda. Kamariza umunyamahirwe kazi. Ariko papa, ubwo uri gutinyuka bivuga nawe, nta n'isoni biri kugutera? Gute? Ndi umunyamahirwe se gute? Shari, amahirwe agirwa na bake pe. Icyakubwira, buriya njye mba numva iseseme iba yanyishe, iba yanyishe. Buriya nuko musaza wanjye aba yakomeje kuvuga ngo uriya muhungu, uriya muhungu, uriya muhungu, ariko reba kiriya kintu ukuntu kingana. Ariko se Kamare, umugabo nk'uriya wamukura hehe mu by'ukuri? Waretse nkazamukwera se, ubwo nawe ukamujyana. Hari amahirwe se nayagira? Uzi ko Imana idaha abisize? Uzi ngize amahirwe uriya mutipe nibura akamvugisha ati "Vava", umva nararana inkweto. Umva, mumbabarire cyane, uriya munsi nshaka kongera kumwumva mu matwi yanjye. Ibyo kwivugishwa ngo yarabakije, ngo reba ahantu yabakuye, ngo ibiki, ibyo nta hantu bihuriye pe. Ariko se Kamare, zirwa wiruka inyuma ya kariya gatipe k'agakene kirwa gacukura imicanga kagira iki? Mu by'ukuri umugabo muzima, reba ukuntu mwari mubayeho, tekereza ubuzima mwari murimo, muteka ku bikono bitozwa inyuma, muteka ku mashyiga, mutekesha inkwi, mwirwa musenya. Reba ukuntu amaze kubageza ahantu hagaragara ku rugero rwiza, umuntu wese ababona akabifuza. Vava, reka nkubwire ukuntu nkunda Claude, ntabwo wabyumva. Ubu se wari uzi isima uko imera? Tuvugishe ukuri. Ariko ibyo bihuriye he? Reba amarangi barabatereye, intebe ntukicara ku iboni, ntukigira iki, ariko ngo ntiwamukunda. Undi mugabo nk'uriya wamukura he koko, Kamare? Reka nkubwire Vava, ntakubeshye pe, ntakubeshye, musaza wanjye atabishizemo imbaraga cyangwa ndebe n'ubuzima tuba turimo, ntabwo uriya muhungu ntabwo pe, ntabwo namukunda rwose. Ukuntu nkunda Claude, marumva nta n'undi muntu wanshimisha nkawe. None se wowe ibaze izo mpuhwe zo kuza kumbwira ngo kanaka turi kumwe ngarandyarya, ngo dutandukane, ngo abe ari wowe nkunda, ibyo bintu wowe urumva bisobanutse? Ariko utekereza noneho ibyo bintu nabwo bwa mbere mbyumvise. Kamariza ndamwizera, turakundana, ndabizi, nubwo yego nubwo dukennye, sibyo? Ariko ntabwo yakurikira amafaranga, ntabwo yavuga ngo aranakure amafaranga. Azabivuga. Reka nkubwire. Kuryarya. Diane, reka nkubwire, urukundo ni ibikorwa. Urumva, urukundo ni ibikorwa. Ibyo uvuga ngo arandyarya, ntabwo mbyumva rwose, wapi. Urumva ko ari ibikorwa, uzabibona ko akuryarya, ariko ngenda gukunda. Ego, ibyo kuvuga ngo ibyo kunkunda, reka Diane, ibyo nkubwiye byo kunkunda, wowe urama kunjagaza mu mutwe umbwira ngo chéri wanjye ngo urandyarya wanjye, ngo kunkunda. Njyewe nari nabyukanye mu nzu umeze neza, ariko ndera ibintu nkoreye. Ubu se ubu ni akajambo keza wambwira? Keza ko kumpemukiye gutyo, uza kumbwira ibintu Ntabwo nk'ibyo. nguhemukiye. None ubwo umbwiye ibintu bizima? Ntego, bitewe n'ukuntu ngukunda, nagira ngo ejo bundi utazababara. Uza kunkunda untandukanya n'uko twari turi kumwe. Kandi nari nje kukugira inama ko ari kukuryarya. Ngarandyarya ngo nuko ari umunyacyaro, ngo yabonye abakire. Abo bakire se, njyewe ibintu byose nkorera, ukuntu anyitaho, ukuntu tuganira, uko ibintu byose nyine dukorana mu buzima busanzwe, nimba ari kuri abaryarya, uzi n'ikindi, nabiryagenda byemeye. Nta kuryagira. Cyane, Byemeye. Ndabyemeye, njyewe Wanze anyitaho. ugukunda by'ukuri. Ese ibyo usanzwe ngo by'ukunda by'ukuri biruta ubu mfite ni ibihe, ni ibihe? Uzabara kandi ndabikubwiye, nutaza ngo Oya. twikundanire njyewe. Oya. Ntawe, ndi umukobwa witonda kandi sinanaguca n'inyuma. Uvuye i Kigali ubu rwose kabisa, uraje ngo uje kumbwira ngo Kamariza yanjye. Erega ndagukunda maze ntanagupfira. Urambabaje gusa. Ntabwo ngubabaje. Nari mfite mood y'akazi none ukaranananiye rwose. Ntabwo ngubabaje. Kamariza arandyarya. Arakuryarya. Ibyo bintu nta n'ishingiro. Umwana, umva, Kamariza rwose buri kintu cyose ngiye nifuza mu rukundo arakinkorera, uri kumva? Anyitaho, aranganiriza, arankunda, nta nubwo bibaho rwose, ibyo ni no kumbeshya. Kandi nzabikwereka ko Simbyemeye. abikora. Wese ubigereka gute uretse kuza? Erega amagambo yanyu ndayazi, Diane. Noneho Diane, amagambo yanyu ndayazi, ibyanyu byose ndabizi. Mbabarira, mbabarira. Umutima w'iwacu. Rero Kamariza uri inshuti yanjye, urabizi, sibyo? Njyewe iyo umuntu ateye imbere biranezeza cyane, ko aba ari amahirwe kuri njye. Ni nkukeneho serivisi, uri mu buzima bwiza, si wayinyuma, twarakuranye, sibyo? Nta kuntu wamfasha se maze nkazabahuza? Njye akamvira mu buzima ko buri kanya, buri kanya, buri kanya abahamagara, ahamagara. Ah, njye mba angeze ahangaha rwose. Shama, amakuru ufite ni uko agukunda cyane, nta wundi mukobwa yakunda pe, ariko bibaye ngombwa ukanyihera pasi akankunda, sha namuha umutima wanjye wose. Umva, mbabara cyane pe. Nkakirigita cash. Shaka ikindi kiganiro kiri buzane pe, kuko njye narambiwe kumwumva, yanteye iseseme, sinzi ukuntu nabikubwira mbese. Kereka Mana yanjye. Ujya wiba umwana, sibyo? Imboga zibona abana koko. Hanyuma Kamari, so na Patrick fungura bite? amaso, fungura amaso urebe kure, sibyo? Wowe na Patrick Iby'iki bite? gihe nta by'inkundo n'ubundi. Urukundo rutarimo amafaranga se rwakumarira iki? Wakishima ututariye? Umutipe afite byose, afite amafamu, afite ibiki, ariko uri kwiruka inyuma y'iriya njiji y'umuhungu irambobo gusa, yirwa igenda imihanda. Ibintu urukundatira byose, nta na kimwe ngiye mba nshaka kumva pe. Kuba nikundira Korode ari umukene, igihe kizagira abone amafaranga. Azayakura hehe igihe yakoreye, yagejeje ubwanwa, agejeje iki? Azabona amafaranga atayabonye mbere, azayabona ari uko muri kumwe, uri kumukonsoma. Ibintu Nawe ubwe ntibishakwa, chérie. byaramucanze. Wafunguye amaso, wambabariye wa mukobwa we. Korode aracyari umwana mutoya, afite imbaraga zo gukora, afite ubwenge bwo gutekereza, gute atazabona si ibyo bintu? Aya ukwiye guhumuka, sibyo? Byo musaza wakubwira nibyo, ukareba kure. Reba ahantu mugeze, ejo bundi muzaba muri etaje, ariko nuzana ubugoryi ibyo birakureba. Reba va, ndaguhannye, nunanira ibyo ni akazi kawe, uzagenda utoragura amashashi, wirirwe ujya guca inshuro nk'uko mwazicaga na mbere hose. Umva, biba byancanze, nkibaza amaherezo ya musaza wanjye na kiriya kigabo, bikancanga. Ese ubundi ubona ukuntu kingana? None se Ubwo kuba iki ngana kuriya bigutwaye iki? Cya mbere si uko ari umugabo? Njyewe uriya mugabo rwose ntabwo None se ubundi wowe namukunda. wifuza umugabo umeze ute, muko? Ubundi Kuriya se wowe Claude uri yemereye. uwuhe? Si turi inshuti? Wowe uri uwuhe ku buryo ajya kwiyemera ko uramuja utari amafaranga? Ariko amafaranga ndakubwiye, uzi ko wagira ngo bakuroze amafaranga. Aya, njye wampa umugabo ufite cash, nkagira amahirwe akankunda, njyewe va sha sinazi uyazi. None se kugira amafaranga byonyine ntugire no kuyishimamo na rimwe, ukajya uhora uri kurira gusa? Urizwa n'iki se? Amafaranga atumurira? Bava, ibintu ntibishakwa kandi n'ibintu birashira. Rero kuvuga ngo yaraduhaye, yaraduhaye, yarakoze. Uracyakaniye n'uriya mukobwa? Ntabwo uzi ko nkunze ubuzima bwawe bwahinduka? Ariko Diane, ushobora kuba utazi icyo urukundo icyo ari cyo. Ndaruzi. Oya. Iyo mbwiye ngo ndacyatsimbara, ariko uzi ukuntu nkunda Kamariza? Ariko nanjye ndagukunda. Oya, uzi ukuntu mwiyumvamo? Ndabyumva, uramwiyumvamo, noneho ushyize urwo ngiye ngukunda. Kamariza ndamutse mubuze mu buzima bwanjye, hakagera igihe mbaho ntamufite muri njye, ubwo nanjye life yanjye ntabwo yabibaho, nta nubwo Noneho bishoboka. ushaka kuzansaza se? Ntusaza. Kubera ukuntu ngukunda. Niwe wisajije. Wapi. Kuko Ntabwo. urabizi ngenda arengana. Sinigeze nkubwira ngo ndagukunda, icyo si icya mbere. Sinigeze nkubwira nakubwira ko ufite umukunzi, nkubwira ko mukunda bya nyabyo, ndagusobanurira. Ntabwo urukundo bisa. Ariko nanjye ndagukunda. Wapi, ntabwo byashoboka, Diane. Diane, ntabwo byashoboka. Ntabwo, umva, reka nkubwire, ntabwo nahemukira Kamariza, unyumve, sibyo? Nanjye ubyumve, ndagukunda. Ndagukunda baby, Uretse gato please. nkubwire njye. Ese kuki ushaka ko nkumva njye ntunyumve? Urabiterwa n'iki? Ni kubera ko ngukunda. Uko kuntu uri kuvuga ngo urankunda, sibyo? Uko kuntu uri kwiyumva neza, bifate nanjye ubikiremo, niko ndimo gufata Kamariza muri aka kanya. Kandi nanjye mukunda. Nyine ibyo ntabwo uri kumva icyo kintu se? Nanjye ndagukunda. Nyine muri make, reka nkubwize ukuri, sibyo? Urukundo nkunda Kamariza, ukuntu twahuye, igihe tumaranye, ukuntu amfata, afite buri kintu cyose, byumve ngo cyose nifuzaga kuba nagira ku mukunzi twafatanya ubuzima. Rero sinibaza ukuntu wambwira ngo reka Kamariza ngo dukundane, sibyo? Ntabwo byashoboka. Nanjye wanyumva. Nyine ntabwo byakunda pe, sibyo? Kandi nituramuka dukundanye, ubuzima bwawe buzahinduka. Azi ubwo umbwira ngo byahinduka gute? Nakwishima biruta ubu? Nagira umunezero uruta uyu? Uzawugira urenze uwo wumva Ese ufite. nsobanurira uko kuntu mbwira Kamariza arampamagara, arantwaniriza nkishima. Iyo nyise noneho baby, reka nkuwe. None se ibyo ngewe ntabwo nabibasha? Nyine Ubona ntabyo we nabasha. abikora byikubye gatanu uko ubitekereza, sibyo? Wabona uko abitekereza atari ko biri. Njyewe niko biri rero, niko bifata. Okay, reka nkubwire yego, urukundo rwanjye rwa Kamariza gutya, nta bushobozi, nta mbaraga ufite, nta sinzi ikintu na kimwe wakora rwose mutandukanye sha, sinzi. Kandi Ntacyo, umva, ntacyo. kirahari Ya kinini ntacyo cyane. rwose, sinzi, ntabwo bishoboka pe. Kunda uwo twasangiye ubukene, twicaraga ku irembo nimugoroba, ukambwira uti urukundo rurahagije, ingabizera n'umutima wanjye wose. Imisozi iwacu, imvura iwacu.